tuvugize neza cyane kuboneka muri twiba turi uyu munsi kuri uyu munsi wo kuwa kabiri ku itariki 19. Uyu munsi rero isengesho tugiye gusengeramo isengesho ry'ubuhanuzi, turaza gusengera mu cyanditswe kiri muri Zaburi ya 56:10. Aravuga ngo icyo gihe abanzi banjye bazasubizwa inyuma, ku munsi nzatakiramo ibyo ndabizi kuko Imana iri mu ruhande rwanjye. Imana iri mu ruhande rwawe, nje kukubwira ngo Imana iri mu ruhande rwawe. Muri kino gitondo niryo sengesho ngira ngo asengane nawe kandi impanura ku buzima bwawe, nkubwira ko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Ntabwo Imana iri mu ruhande rw'ababisha bawe, ntabwo Imana iri kure yawe, Imana irakwegereye kuruta uko umwambaro wambaye ukwegereye. Ndasenze kugira ngo Imana iguhishurire nk'uko yahishuriye Gehazi ubwo yabwiraga Elisa akamubwira ngo ingabo zije kutwica cyangwa se zitumereye nabi. Umugaragu w'Imana aramusengera ngo Imana imukore ku maso, Imana imukoze ku maso ngo abone ingabo zibagose ko ari ingabo zikomeye. Hari ingabo zikomeye zikugose, hari Imana igutwikiriye, hari ububasha bw'Imana bukugose. Ntabwo uri umuntu wo kurangira, ntabwo uri umuntu wo gutsindwa. Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Rangurura cyane uvuge ngo haleluya. Yesu aguha umugisha rero, reka ugire umunsi mwiza kandi amahoro y'Imana agumane nawe muri byose. Ugire uwa kabiri w'umugisha. Wari kumwe na Prophete Ndahimana Claude. Iyi audio rero ndashimye abantu mwese mwisharinga buri gitondo, ikagera ku bantu benshi, abapostinga kuri stati za WhatsApp. Imana ibahe umugisha, ikamvuge ngo bye bye, mugire umunsi mwiza. Amen.